gutya na gutya ese kuki utagira n'igishyika ubu wowe kwa kugirira igishyika yemeye kusiga hangaha ariko uri umuntu ufite umutima mwiza ntama nawe kugira wafata nabonye waraguze na tatwe iriya telefone nk'ibiryo bihiye kayigurisha ariko ukabona uko ujya kwa muganga oya uzabeho sinzongera no kuguhamagara ubu birarangiye mu buzima bwanjye ninongera kuguhamagara ko usangaye oya uzabeho sinzongera no kuguhamagara ubu birarangiye mu buzima bwanjye ninongera kuguhamagara ko usangaye Demi ni telefone y'isubiza hari aho ikuye mbega poro kigali iramuhinduye neza Demi urakoze ko waruje kureba uko naramutse ndabona ndaho ndacyahumeka Imana iracyampagazeho mbega ntacyo nzaba nubwo navunitse ukuboko kungana gutya nzakira biratinda imvune iraryana ariko nzakira kandi urakoze kuza kundeba ngaho werirwe uriya mugore rwose jya unyaruka wiyibe ntukamutega amatwi uriya ni umutindi tubora agatsindwa n'agasane Demi wari uzi n'ibintu nyogosenge ameze nabi ubu mvuyeyo uzi ukuntu ameze mbonye ibintu yiziritse ku maboko ngo nimba ngo ari rebande nimba ari ibiki sinzi ukuntu babyita niko babyita se umva ngo ameze nabi birenze ukwemera dore akaboko akageza atyo yarakanaganitse ngo nimba ngo yaragiye kuvoma akavunika mama akitura hasi nuko nabibonye nuko yanganirije abimbwira nibyo se ni ameze nabi nkubwira ngo ameze nabi umva no gukira ntabwo azakira nubwo haza abaganga bahe uriya we ntabwo azakira pe ibyo nkubwiye ni hano waretse ngajya kuyoboka ameze nk'anamurwaza vuze ngo iki wacyanawe nakubwiye ngo iki nakubwiye ko utazongera kunshyira ijambo mama ntuza mu kanwa kawe uri kunyumva neza wajya kumurwaza urwasa si urwaza ibiki wowe ugize amahirwe ararwaye kugira ngo hari ahantu umuntu agira amahirwe ahabone nawe uri kuvuga ngo ujye kurwaza urwaza iki mureka aho nyoki ntabwo yaba wari ugize amahirwe akanapfa ntabwo yaba ariyo mahirwe hari ahantu wahera kuhafata neza hanuka havuka ajya hariya wagize se ngo buriya ngo poro nubwo poro yari ikiriye ni umukire hari asa hateze iki kandi nta muramuko wahariye hariya wahera kuhabona neza poro we yarakize byaranarangiye akubwira ko utazongera kunshyira ijambo rya madiyani mu butwe sibyo kutumva hari isoni uzafata inzira ujyeyo ujya kubayo urukumva ibyo ndi kukubwira ariko igihe nakuburije mama diyane mu kanwa kawe ndi kukubwira ngo niyo mahirwe yawe akuzi kuri n'ikigoryi ahubwo ni ukukubona uhagaze gusa nta bwenge uramurwaza se mwiye iki waretse mukakazi gahonyuka hariya waba ugize amahirwe ukahabona umunani wawe nk'uko twabivuze hariya apfuye hari uwigeze amwica amuhirika se ngo yagiye kuvoma arahirima amaze guhirima aravunika ubwo rero niyo mahirwe yawe umva niho hazi iki nta nubwo azigera anakira mureke rero apfiremo
kumurwaza se biki n'abaturanyi ntibahagera ngo niwe ujya kumurwaza umufitiye impuhwe se uje so umuryango wawe nimba ari umuryango wawe se uragira ngo bigenda gute ahubwo rimwe uzi ikindi kintu nashaka kukubwira ahubwo reka ngo tuneje sibyo ugende urebe telefone afite numara kubona telefone afite kiba kiryamye ntabwo cyeguka numara kubona telefone afite uyitore uyizane kugira ngo kitazahamagara kikeguka kigahamagara poro cyangwa kigahamagara cya gikobwa cye tugize amahirwe rero iyo telefone tukayibona yaba ari amahirwe ubona iyi nzu wowe idukwiriye ntabwo iyi nzu idukwiriye kuko kubamo reba uri kumwe nanjye n'umwana ubwo urabona twayikwirwamo ariko tugize amahirwe tukabona iyo telefone kigapfiramo wahera kujya kuba hariya nanjye nk'abahangaha poro we yarikiriye uva ni uko utamuherutse ngo umurebe ubu noneho doro ni inzenga ingana umusozi hariya nta kintu ahateze ni ukuri kuhareba zeri ibyo nkubwiye kubyumvishije haguruka ugende uyihigwe uyizane usigaye utayizane n'ubundi se mama Diane ni ukwihangana pe uri kumpa byinshi oya ni ukwihangana none se utari wakiruke Maria ni ukuri rwose burekeye ibyo wihangana ihangana utamenye na dukeya ntabwo warwara utarya Mariana rero uretse umuryango w'iki gihe agatsindwa n'agasa ariko ntuvuge ko nyitutse uzi ko nongeye guhamagara musaza wanjye Paul akankupa yo Maria buriya uzi ukuntu Paul namureze mama na papa bakemara gupfa ndi umwana muto cyane ku buryo abantu bajyaga bavuga ngo nabyaye ndi muto mwiriranwa mu mugongo aho ngiye kuvoma aho gutora muhetse ariko reba inyiturana anyituye niyo kunkupa ihangana Maria ubu n'ubuzima ndimo cyangwa nanagezemo ntago buzanyica Poro wenda ashobora kuba yumva ko nabaye gutya kumva ko nzapfa ariko ngomba kuba ariko ntago nzapfa ariko Poro arampemukiye bishoboka byose cyane cyane ni gute ushobora guhamagara umuntu w'umuvandimwe akagukupa inshuro ya mbere inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu kugeza igihugu byandenze mva rero abantu b'iki gihe ni ko bameze gusa akomeza kwihanga kubabara ntabwo ari koko humura uzakira Mariya nzakira ndabizi ariko ntabwo nayinzi ko ibintu akora nkore yabikora yanabitinyuka ariko kuko buriya umuntu amaze gukirakira kuri byose umuntu ni mugari mama Maria nubundi nagiye mbaho kubw'Imana nubundi Imana izakora byose ariko Mana sinzi icyo ngomba gukorera Paul kuse niki ntacyo no kumusengera Imana niyo ifite imbaraga kandi ni nayo kumukoresha cyangwa igakoresha n'abandi ni ukuri ijambo mbwiye ni ryiza pe ariko se Maria uretse kuyora ibindi mbanze nkubaza ubu ibi bintu koko uzabihoramo reba urugo rwawe wararusize reba ukuntu wicaye intameka ugabure koko urugo rwawe wararusize koko ibintu uzabivamo koko kuguma muri ibi ibi nzabivamo kuko inshingano zanjye kukwitaho niba umuvandimwe yaragutererane ntabwo ari ngombwa ngo nanjye muterane buryo wowe umubona mu byago Maria ngaho bisubizeho nahaze reba isahani yose maze kurya ni ukuri nta kutangize pe ntubona ko nari mbimazeho koko kureba ntabasha gufata isahani n'igikombe gusa njyewe byandenze uzajya uhora uzakumpe koko ntugire ikibazo ngomba kukwitaho mpaka ukize ariko Imana izaguha umugisha ni ukuri
bizaguhemba ndutiwe undutiwe twonse bere rimwe na nahamagara kankupa ariko nyine ntakundi nakibazo aho mubona mu byago Maria nukuri burana rabibonye ngo ishute uyikura he kunzira burana niringiye Paul ngo hari cyo yamare ko ibi byose nabikorewe namwe oya nakibazo nkorera igihe kizagera abone ko ibyakoze byose ari ubusa ntakitagira ihereza ariko Imana niyo nkuru I'm going to go to the house. Nukuri ntago nzongera ibyo nakuze byose ndabyemera n'amakosa ndayemera kandi nkana yasubira imbabazi ariko narabiretse ntago nzabyongera po wambabariye kuko ariko ryo urasetsa ubungubu wigeze gutyo ugira ngo ndakwemere ubungubu wibutse ibitereko washeshe ibyo wakwigira byose ibyo wakora byose sinakubabarira nta n'ikintu cyawe nakimwe nakumva barapfuka amarega wigize umwana mwiza umwana ngo abone kuri umwana mwiza waragiye uramusiga umwana ndi kumurera ameze neza ibisigaye we nushaka uzagenda ubyara umwana aho ushaka niba ushaka umwana uzagenda ubyara aho ushaka ubyara ushaka nta mwana wanjye ngo hayi ibisigaye waragiye uzimenye byo uzimenye rwose wambabareye ko nuko nimbabarira po mbabarira n'ubwenyeremo I'm going to go to the house. Utazagira ngo gihari naga nta nubwo yigutekereza niyo byagenda bi nushaka utekereza izindi nzira utekereza ibindi ukora gyewe uyibagira aku kwa jeje ni muwe ko wa mwana muba muri kumwe za neza mu aho nje mu rugacera basi mbabarenire mu mwana wanje nushaka witongera nyirukane ngende cyo ndakuzerega sumwana ukuze reka nigire ku kazi binkereza turamasa yagiye
niba ushaka umwana uzagenda ushaka umuntu ugutera inda ubyara umwana ibyo by'umwana ubyibagire mere nkaho utabyaye kandi ubisubira ugende ako bose ko nta muntu kigira